y'iyo myaka 7 urumva ntabwo nabonaga hese nyine mu buryo butunguranye nanjye ntashobora no gusobanurira umuntu uyu munsi kuko ni ibintu byambabaje kuba wenda waryama ubona ufite amaso yakanura neza nta n'ikibazo ufite ukabyuka utakibona. Ubwo nyuma y'ibyo ngibyo abavandimwe banjye na mama ubwe nawe yari atarasobanukirwa umuntu ufite ubumuga nimba ari umuntu cyangwa atari umuntu, ariko we nk'umubyeyi ntabwo yamfataga nk'abo tuvukana. Gerageza kwihangana ranye. Gerageza ihangane mwana. Gira agatambaro hano. Ngiye gufata pause wanze uruhuke. Reka mfate pause wanze uruhuke turakomeza nyuma. Of course, in Homeland 7 TV for everything, for everyone, and for everything is possible and possible is nothing. As long as you stay by our side, we never let you down. Nk'ibisanzwe rero ni wa mukobwa wanyu ni umwari wanyu nyine twamugaruye mu kiganiro. Uyu munsi ndashaka ko tuganira. Rero turaza gutangira tumuha ikaze yibwira abantu. Umwanya n'uwa Nyampinga. Hanyuma impamvu muri kubona kariya kapido hariya, mwibuke ko mugomba kumuteza imbere akarako yabona abakiriya agashinga ke kagakora avuye mu mahugurwa avuye gukora udusabune yaragatangije rero ngo abone uburyo yakirwanaho, ariko byaranze abakiriya barabuze babaye ingora bahizi. Ntago nakomeza gutinda ahubwo muhaye ikaze nibwira abantu. Murakoze cyane nk'ibisanzwe ndahita Serozine. Yego nagarutse nanjye. Wow, urakaza neza turagukunda. Right, Uwase Rosine. Rosie, bimeze gute? Bimeze neza? Urishimye? Kubera iki wishimye? Wow, nanjye ndishimye kuko ndi kumwe nawe. Ubuzima ndashaka ko tuganira kuri societe nyarwanda, ndashaka ko unjyana. Ese ujya ukunda gukora ingendo? Yego? Ndetse abantu bagufata gute nk'umuntu utabona iyo uri muri public y'abantu badafite ubumuga bagufata gute mu by'ukuri? Okay, murakoze cyane. Abantu turatandukanye. Hari ushaka kukubona akakubona nyine nk'uko uri umuntu nyine nkawe, undi akaza akakubona bitandukanye nkawe, ko yakubona akakwitegereza wenda nkaho hafi hari icyo wenda nakubwire ngo kirahari, wenda akaza akabwira ati hano ni habi utahajya. Iyo abantu turatandukanye. We hari ahantu ujya ukabona bagukoreye ivangura rishingiye ku bumuga ukabona neza hano barakwinubye umwe arahunze undi arahunze? Okay, ibyo ntabwo mperuka kubibona. Ako nyine kera byari bihari, gusa muri Kigali nta muntu wenda turahura ngo afate gutyo. Yego, hari ukuntu ujya ubona wenda ukabona nk'imitungo y'umuntu ufite ubumuga rimwe na rimwe akeka ko nta bwenge afite, bakeka ko ari injiji, kuri shoka byose bagaprofita kugira ngo bamwibe bamufatiranyire n'ubwo bumuga. Ibi bintu bya bikubaho? Niba byarakwaho hari scenario nibura watwibutse igihe runaka bishobora kuba byarakwaho ukuntu byagenze? Yego. Okay, ni ibintu bibiri wenda byambayeho muri ubuzima bwanjye bwo kutabona. Bwa mbere bimbaho nari mfite gaze, nyine mba mu gipangu, urumva umuntu utabona ntabwo bijya bikunda ko wenda ashobora gucana nk'imbabura, biragorana. Nyine nari mfite gaze, igihe kimwe barayiba. Umuntu yinjira nyine mu nzu arayitwara. Binjiye murimo cyangwa ni gutya wenda wasohoka adakinze wenda ukajya nko kuri toilette, we noneho yahise yinjira nyisohoka. Yari nk'ariya nyine ahita ayiterura nyine arayijyana. Yego turayibura nyine, urumva gusa ko twaramumenye ko uwo muntu yabaga mu gipangu, ko nyine yahise agenda, urumva n'ahantu twari kumushaka nyine yaragiye duhita tumubura. Iyo ugereranyije mu muryango wawe mbere yuko ubuhumyi cyangwa se ubumuga bw'amaso buza, iyo ugereranyije mu muryango wawe mbere n'uyu uko bagufata gutarahuma n'igihe ubumuga buje, ubwo bagukunze kurusha ikindi ni ryari? Okay, murakoze. Urumva nkibona nari nyiri umwana.
naho mfite imyaka 7. wari ukiri muto cyane. ariko urumva nyuma yo kutabona byambereye ibintu bibi cyane. Gute? Yego. Uburyo bagufata nyine. Urumva nyibona nyine nari umwana. Ku myaka 7. Ku myaka 7 ntakintu wenda nari nzi. ariko nyuma yo kutabona nyuma y'iyo myaka 7 urumva ntabwo nabonaga hese nyine mu buryo butunguranye nanjye ntashobora no gusobanura umuntu uyu munsi. kuko ni ibintu byambabaje. kuba wenda waryama ubona ufite amaso yakanura neza nta n'ikibazo ufite ukabyuka utakibona. Sorry. ni ibintu bibi cyane byambabaje. nta n'isaha ntabwo njya nbyakira. kumwe bavuga ngo abantu ngo bariyakira ariko njye ntabwo uyu munsi ndiyakira. Oya ugomba kubyakira kuko Imana niyo ishobora byose. ntabwo byakunda. ubwo nyuma y'ibyo ngibyo abavandimwe banjye na mama ubwe nawe yari atarasobanukirwa umuntu ufite ubumuga nimba ari umuntu cyangwa atari umuntu. ariko we nk'umubyeyi ntabwo yamfataga nk'abo tuvukana. gerageza kwihangana ranye. gerageza ihangane mwana. gira agatambaro hano. ngiye gufata pause wanze uruhuke. reka mfate pause wanze uruhuke turakomeza nyuma. reka dukomeze. Yego. na mama ntiyarabizi. na mama ubwe wenda we ntago yakomeje nyine. urumva nk'umubyeyi we yashyiraga nk'akantu nyine k'ububyeyi. ariko wumve ko abantu tuvukana ntago bari kumfata nk'akaboko ngo bavuge ngo tugendane. kubera iki? baravuga ngo ubwo se ngo hagira ngo umbona ngo umufashe nk'akaboko ngo ubwo se ngo ntago yanseka. ibaze. ntago uvuga ko njye hari ahantu najyana nabo cyangwa se ngo mfate nk'amazi mbe nakoga. umvaga nyine njye nta kintu nashobora gukora cyangwa se ngo numve ko ngenda umuntu. gerageza kwiha. mbese iyo mama yabaga adahari ntabwo naryaga. ibaze. nabaye mu buzima bugoranye. na n'ubu igikomere ndacyagifite. bavuga ngo kwiyakira ariko njye ntabwo njye niyakira mu buzima kuko njye narababaye kandi mbabazwa n'abantu tuvukana. reka mfate pause nanone. bintu Sorry, abantu no. tuvukana bankoreraga. iyo mama yabaga adahari ntabwo naryaga. urabeshya. kandi ibyo mbikorerwa n'abantu tuvukana. sinabaga nafata amazi ngo noge. barayanyimaga. sibabaga bakangurira nk'imyenda. naho najyaga. nabaga ndi uwo mu rugo nyine uri aho ngaho w'ikintu nyine cyaba kitagira ubwenge. ni ukwihangana. sorry kabisa mwana. sorry pe. sorry ariko icyiza ni uko uyu munsi basa nibura uyu munsi baracuruza basigaye bagufata nk'ikiremwa muntu. urumva no muri minsi wagiye kubasura nyaka ko wenda muri minsi uri kunyuzamo ukajya mu ntara kubara basi wone ntubakubona gute? kuva natangira wenda kwiga niho mama we yabonye ubwe ko nanjye ndi umuntu kandi hari icyo nshoboye. we yitandukanije n'abo batuvukana. wenda abo tuvukana ntabwo bagumye ngo babinyeruje nka mbere. babonye ngiye wenda kwiga bumva ko wenda ko bizaza wenda ariko bitaraza neza. nkajya njya kwiga nza gusoza nyine njya mu rugo. ariko mukuru wacu we na n'ubu ngubu icyo kintu cyo kuba numva nyine ntacyo maze cyangwa se ntari umuntu nta n'ikintu nkwiye kubona nko mu rugo nko ku mutungo wa papa. na nawe kiracyamurema koko njya guhaguruka nkaza i Kigali ahanini ni nawe nahungaga. yararaganuka ukuva nka 4 z'ijoro kubera twari ahantu duturanye. mukuru wanjye turaturanye naho yashatse ari nko ruguru yacu kumva 4 nari kunuka ibitutsi byinshi ngo wamumye we ngo uragapfura impumye ibintu byinshi ku buryo naje gutekereza no kwiyahura. ariko kwiyahura ntabwo ari byiza kuko umuntu yahura ntabwo azigera ajya mu ijoro. ukeka ko ibyo byose byabaga byaterwaga cyangwa se anyway reka tuvugenda ku buhumyi kusuku narimbuzo buhumyi kandi bavuga ku ubumuga wagize right. ese mu by'ukuri ukeka ko bushobora kuba bwaratewe
n'umwe mu banyamuryango bawe akaba ariwe wabigizemo uruhare uyu munsi, akaba ariyo mpamvu uri guhangayikishwa nabwo? ntabwo mbizi kuko uburyo bwaje byari kuko urumva niba umuntu agira gutya saa yine z'ijoro akagutuka waryamye, ukeka ko ariwe ushobora kuba yarabikoze. hari ibintu, hari ukuntu bajya bafata nk'abantu b'abanyamuryango, ni imico imwe mu migenzo ya gipagane, bakabatambamo ibitambo. ukeka ko umwe mu banyamuryango ashobora kuba yaragutanzemo igitambo, cyangwa se akagukoresha mu migenzo yawe, kuko wavuze ko wararyamye ubyutse usanga amaso yagiye, abadogiteri birabananira, noneho bihubira ku murari kw'iryo totezwa ukorerwa na mwene wanyu noneho wa hafi. none ndibaza ni ese ukeka ko ari wowe wabikoze? ese ukeka ko byaturutse ku myuka mibi, imigenzereze ya gakondo? gerageza utubwire. mukuru wanjye ntabwo ariwe wabikoze, uretse ko afite imyumvire mibi ya gipagani n'iy'ubuyobe cyangwa se n'imyumvire mibi n'iy'ubusinzi n'iki, ntabwo ariwe wabikoze. gusa umuntu wenda waba warankoreye ibi dukeka ni wo mu muryango wa papa, kuko mama yashatse mu muryango wa papa bamwanga. ubwo rero ibyo byose byagiye binsunikira ko wenda umuntu wo mu muryango wa papa niwe waba warankoreye ibi ngibi, nyine akanyoherereza imyuka mibi ikanyica amaso. wenda ibyo nibyo mukeka cyangwa se niko byagenze. ni ukuvuga ngo ibyo byashingiye ku, ni ukuvuga ngo kuba waragize ikibazo cy'amaso n'uburozi bishingiye ku burozi, ntabwo ari uburwayi, kuko ari ibintu amaso n'abo tuganira bose wenda bagenzi banjye batabona amaso, undi urabanza ukayarwara. ariko ni gute wawe gutyo turi kumwe nkawe gutya uraryamye mu minota mikeya ukangutse utakibona? ese ubwo wambwira ko ari ibintu bigenze bite? amaso waryamye atakurya, n'ahandi hato hakurya, ese ubwo wambwira ko ari ibiki bibaye? gusa nyine njye niko nkeka, gukeka wenda ni bibi, ntabwo ari byiza, ariko njye niko nkeka uko byagenze uko nguko. ariko gusa wankoreye ibi ngibi wese ubwo raramureba. hanyuma rero ese mu mabisi, wenda mu mamodoka utega, mu biki, mu isoko aho uhahira, abo ugurisha utwo tuntu twawukora, amasabune, ibintu nk'ibyo, bo bagufata gute? wenda reka duhere nko muri bisi. ese iyo winjiye muri bisi ntabwo bagufata nk'umuntu winjiye muri bisi agiye gusaba, cyangwa bagufata nk'umugenzi nk'abandi? muri bisi biterwa. igihe kimwe muri bisi haba harimo abantu batandukanye, abafite umutima n'abadafite umutima. gusa ejo bundi naratunguwe, nari nagiye mu rugo, mva mu rugo nyine telefone yanjye yazimye. nageze mu modoka ndavuga ko haba harimo ahantu bacaginga, abwira umuntu wankatishe, ndavuga ati ndetse ugera mu modoka wamubwirira umuntu wenda uze kumfasha gucaginga. aragerageza shoferi nk'iyo hirya, bwa shoferi ngo se ngo wancagingiye, ngo banzane 200, ngo esanse ngo ntabwo yuriye. ndavuga ati nta kibazo, ngabyihorere ntayo mfite, ngo ngazana. namuhaye telefone muha n'umugozi. noneho abantu bari bicanye barambwira ngo ese ngo ni fantome, ngiye ngo zana. ubwo shoferi yarancagingiye, telefone yari imaze iminsi yarazimye. none ndanganya se yatse, ngo buretse ngo igiye kwaka. telefone yaratse baranamamagara, ndavuga arayimeza, numva umuntu wari umamagaye, ndavuga ati ongera uyicaginge, kubera ko yari nka tagisi ubundi twarimo tugendamo, yagendaga ihagarara itoragura abantu, no kubera yagendaga asohoka benye ariho baguraniye umugozi. tugeze Nyabugogo ndavuga ati ngama telefone umwe n'umugozi, arameza aravuga ngo harya ngo umugozi ngo nawe ngo nuwe, baramubwira ngo ndavuga ati n'uwanjye. noneho ugenda hino mu mugozi mwiza ubyibushye, urumva nubwo uba utabona ufite ubwenge, ntabwo wamereza ikintu, ntabwo uhaye ngo mvuge ngo ni iki ngiki. kandi uko hari abantu bajya bibwira ngo ese ngo umenya uwo mushoferi uko biri kose barakunyanganyije, wenda turi kugenda banyanganyije umugozi wanjye. ndamubwira ati se kumba umugozi utari ngo nuwo ngo wamaye ngo ugese ngo ntabwo twara umugozi ngo ndamubwira ati nta ubishoboka ko wenda katari wawe ujyanye, ariko nta bantu mwicanye banguraniye umugozi, wese ngo ubwiye n'iki kutabona. ndamubwira ati kuba nabona ntabwo mbuze ubwenge, kuba ntazi ikibi n'ikiza cyangwa ngo nyurwe ibyo naguhaye. ambwira nabi cyane, ndamubwira ati nawe uyu munsi ushobora kuba ubona cyangwa se ufite amaguru n'amaboko, ariko ushobora kugenda mu modoka uyu munsi, ejo ugacika amaguru cyangwa se ukameneka, cyangwa se naho amaso wiratana ugakora impanuka amaso akameneka. ibyo rero jya ushima Imana uko waramutse cyangwa se uko wiriwe, gusa natwe ntabwo twabihisemo. cyangwa abantu mu modoka urambwira ati mwihorere igendere, nimba abawutwaye Imana izagunde cyangwa nawe wawigurire. yego reka mubaze ikibazo cy'amatsiko, mbabarire ndi kugerageza kwihuza na roho ya ese mu by'ukuri
wenda we ntubona si iki tucyumvikaneho kandi ntabwo wabihisemo. wapi ese ntabwo ujya wumva ufite wenda nk'akantu k'ishyari uvuga ati yesi mbona ukumva urakariye ababona mbabare njye ndi kumbaza biri open rwose ungirire impuhwe ndakwinginze. ndashaka kukubaza ntabwo ujya muri we harimo nk'akantu k'ishyari kubera ko wowe utabona nyamara hari abantu benshi babona bagukikije? okay urumva wowe ni umutima wa kinyamaswa. Jewe uwo mutima ntawe njya ngira kuba uyu munsi nakwifuriza umuntu ngo kumere nkanjye. wenda njye kuba ameze gutya ntabwo ari uko njye natutse Imana. ni ibintu byaje gutya biraba nanjye nahamagaye ariko kuba navuga ngo simba ngo amere gutya nta kintu byamarira. ariko iyo umuntu ambabaje wenda nk'uwo mukuru wanjye wararaganuka amanywa nijoro naravugaga ati kire kuba ameze nkanjye. gusa Imana ibabarire narabimubwiye navuga ati wowe ufite amaso ariko ntabwo ubona ngo urebe ikibi n'ikiza urebe imbere n'inyuma. kuba ufite amaso akunyura ugenda mu muhanda ukabona inzira ugenda ariko ay'umutima cyangwa se ayagutekera ngo ugire ubwenge ntayifite. iyo umuntu ambabaje iteka n'iteka ndavuga ko icyo kintu ndakivuga. iyo umbabaje ariko mwumva urambabaje birambabaje ndavuga ati kandi iyo waburaga amaso nk'uko nari nyabuze ntabwo ngiye kwihangana. ariko urumva ko nyine ukwiye guhinduka. hanyuma ese uyu munsi wenda turi kugana ku musozi w'ikiganiro cyacu intumbero yawe ni iyihe? right uribona hehe mu myaka 5 iri imbere? okay yego tubwire nyine. okay urumva biragoye. uyu munsi njye nkarayitende hano i Kigali sinzi uyu munsi ndarya ariko ntabwo ntekereza ko ejo nzarya cyangwa ejo bundi. urumva ntabwo navuga ngo mu myaka 5 iri imbere ntabwo navuga ngo kwenda nzameze gutyo. cyakakanya uyu munsi nta kazi mfite kubona amafaranga yo kwishyura inzu cyangwa se kurya birangoye. ntabwo navuga ngo mu myaka 5 iri imbere ubuzima buzaba bumeze gutyo kuko ntabwo mbizi uretse Imana yonyine yo mu ijuru. yego ni ukuri. okay turabyumva pe. okay icyo nshimira Imana uyu munsi n'uyu munsi nuko amaye iri joro cyangwa se uyu munsi nkabasha kubona ibyo kurya ariko ejo bwo simbizi. oya ejo nabwo birashoboka ko ubuzima bwawe bumeze neza. humura Imana iragukunda kandi n'abantu baragukunda. abantu mukunda right mu bigaragaza muri comment. nawe kiganiro twanshimye Imana sema tuzakorana ibiganiro byinshi rayi nitugukena se tuzongera tukubone. okay ndani nta kibazo. murakoze cyane. yego.